Muraho neza, uyu munsi tugiye kureba urwenya na Byendagusetsa igice cya gatandatu, dore ko tumaze igihe tutabagezaho urwenya na Byendagusetsa. Ndagusaba wowe utarakora subscribe kuyikora, kandi wowe wamaze kuyikora warakoze cyane. Reka turebere hamwe rero ubwo rwenya na Byendagusetsa. Uwa mbere, umusore ntiyari amenyereye ibyo gutera imitoma, nuko rero akubonera umukobwa mwiza cyane, atangire kumutera imitoma ati: mukunzi utagira uko asa, uwo nkunda nta bujyajya. Umukobwa kubera abahungu benshi yakuye, yumva ko umusore avuze ati: mukuzi utagira uko asa, ukundana ubujyajya. Uwa kabiri, umugabo yakoraga umwuga w'ikimotari, akajya ataha ananiwe cyane. Umunsi umwe yaratashye ageze mu rugo ajya gukora dushe, abasohotse avuza induru, abantu barahurura. Aba aratangiye ati: muri iyi dushe harimo amadayimoni, ndoga amazi ntagere mu mutwe. Barebye basanga umutipe yiyambariye kasike. Uwa gatatu, umutegarugori bari bavuye hakurya ku mupaka barimo bavuga ku ivunjisha, umwe amubaza ati: se ivunjisha ni angahe? Undi ati: 920. Umusaza wari uri aho hafi ataha yiruka, ageze mu rugo arababwira ati: ubu ngubu tugiye gucuruza. Undi wo mu rugo ati: se tugiye gucuruza iki kandi? Ati: numvise ngo ivunja ni 920, ahubwo mugumye muyatereke akore neza abyibuhe. Mwari kumwe na Dusengumuremyi kuri urwenya na Byendagusetsa. Niba nawe hari urundi watwungura utubwire muri comment aho hasi, kandi unakore subscribe niba aribwo bwa mbere. Dukomeze tubane kuri iyi channel yanyu yitwa Data Emotional Master. Murakoze, Imana ibahe umugisha.